Njewe nta kintu namubwira hejo y'ibitutsi yantutse. Oya nk'umutima mwiza kandi ugize umutima. Oya ntabwo namusaba imbabazi njewe mu bantu nsaba imbabazi bava ntabwo nazimusaba. Nawe ashaka abantu bamugira inama. Ntabwo ufashe ikintu ugakubita umuntu agapfa, ntabwo wavuga ngo uyu muntu yarandi mideni. Yego. Ijambo navuze ngo ntabwo ubukwe bwa The Ben yagombaga kuburirimbamo nk'uko yumvaga ko Joyeuse ataririmbira Juno na rwo rwego nabishyizemo ntabwo njye nabuzyamaga na nirwo rwego wabishyiragamo njyewe nashyize mu rwego rwo kuvuga ngo uko yumva Joyeuse ataririmbira aho kose ko agenda akavuga ngo njye ngo naravuze ngo Joyeuse ngo afite ibituro icyo kiganiro nimbariza aho yakibonye nimbarizano yakibonye Joyeuse ngo na Juno ngo nti mwabafana mwe rero uriya mugore si ibyo no kubabazwa no kwafana ya mututsi ntabwo rero njye washaka kwambara n'amututsi namututse kubera umujinya n'uyu munsi ndacyashije kuri nde kandi gukomeza ariko icyo turi bwumvikanaho ni ukumbwira ngo ninjye kumurika hagati y'amaguru ya nyina nawe azagenda mu ibyo ngibyo dore imbogo icyo urumva uko avuze avuze ko uyu mugore rero uvuga ukuntu ateye ni wa muntu yego utwika inzu agahisha umwotsi ni wa muntu udoma akigurutse yego nicyo cyo nize kuri we njyewe ibyo abafana be bamubwiye nibyo n'umubyeyi wanjye yavuze yavuze ati njyewe sinje muri shopisani gutogara namwe yego ariko kiriya gitutsi abandi babyeyi uhereye kuri first lady n'abandi bafite indangagaciro bazagire gute bazamugaye ariko ntibari babonye ibyo wamututse ibyo yavuze oya barabibonye baravuze bati yazaga kuza guhura nawe akavuga ngo warambwiye ngo uri imbwakazi nawe uri iyindi ariko ntazane muri amukecuru amukecuru avuze ngo abandi babyeyi bazakugaye ubwo rero nanjye nk'umuntu ufite ubwenge buzima icyo gitutsi nagikuye mu kanwa kubera kamera y'umujinya nongera mbisubiremo n'imbere ya Yesu kuko ndamukunda cyane kubera kamera y'umujinya biguteye wayifata akavuga ngo ngende aravuze ngo Joyeuse ngo afite ibizuru n'ibifene aka kanya mu bitangazamakuru byose nazengurutsemo hazagira umunyamakuru avuge ngo iri jambo yarivugiye iwanjye ntabyo wigeze ikindi ngo kimwe cya kabiri cy'indirimbo za The Ben nziti zanjye ikindi ngo dore imbogo ni komedi ngo nacyo imaze nanjye navuze ngo niba dore imbogo ari komedi nawe kuza kwigisha uko abagabo bararabonka abagore nta mumaro nk'abantu bagize gute bahanganye ariko nyuma y'ibyo byose nyuma ya show muzana mirimo nyuma y'ibyo byose uriya mugore simuzi yaradonze ndadonda kubwo umujinya noneho vava uyu munsi wa none uriya ni umumama urumva aravuze ati uko ubabazwa na mama wawe ni ko abana yabyaye nabo babaye ubundi umugore ninde mudayimoni wamunteje ni shitani ko numva ntashaka no kujya mubona mu maso yanjye ko atari no mu nshuti zanjye dore ko bimeze shitani buriye umva shitani umva vava Valentina ni izina rya Gikristo ariko pase muzi ko umwuka wera baho cyane iyo abantu barambwiye ngo vanga umururatse kuri YouTube mwanya vanga umururatse se muri no watse yego none ubwo wabona umuriro ko watse nukuri mwe bana reka mbabwire ahubwo nanjye nabaye ukongeza cyane nejwa kumenya ko watse nanjye mu wa mbere kugira gute aho kuzimya urawatse uwenyegezamo amakara hanyuma rero nyuma y'ibyo byose musabye imbabazi nukuri amen bafana banjye vava mwabonye nateshutse niko bwo mujinya kamara muri cyubahiro ariko iyo mugore reka tubashimire bakunzi ba Ikaze TV Rwanda ndetse n'ukuri Nyako TV iyo ni channel ya Pastor Justin Hakizimana hanyuma Ikaze TV Rwanda Pastor Claude niyo nzima turabashimiye mwese rero tubabwire ngo hari abantu bashyashya muri mutwitegereze uyu munsi mudasanzwe mubona Ikaze TV mutarayitegereza mudasanzwe mwitegereza ukuri Nyako TV uyu munsi wa none mukamuje muri bashyashya mukore subscribers nako mukore subscribe nayo mvuze ngo ba subscribers kandi ari mwebwe hanyuma murakora subscribe mukanda humukara hanyuma hahinduka kazogera muramukoze subscribe kandi inkunga yanyu turayishima uburyo mubana natwe uburyo mudahwema kutuganiriza uburyo mudahwema kwandika komenteri zanyu ni iz'agaciro ni nyamibwa
ibyo byose rero turabibashimira tubabwire ngo mwebwe muri mu Rwanda abari muri Tanzania abari muri Kenya abari mu Bugande abari mu Burundi hirya no hino ku isi Zambia Mozambique Malawi Africa South Africa mwese abari mu Burayi Schengen ni ubwongereza Canada Australia America mwese turabashimiye turi kumwe n'umukobwa mwiza witwa Vava dori imbogo dori impara dori imvubu ako vava rimbira abantu gatoya bamenye ko ari wowe batajya ngo nijya batajya ngo numuntu w'ibyigihangano cyawe ye mbere ko barimbira ndabanje ndabasuhuje cyane amahoro y'Imana bane nabo kandi mbifurije umwaka mushya muhire amina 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 Imana ikomeze ibarinde amina turabakunda cyane nanjye channel yanjye ni Vava TV show Vava TV show dori imbogo dori imvubu dori impara Dori mbogo, dori mfubu, dori mbara, ha ha. Uzazurele, urwanda rw'abanyarwanda. Urakoze cyane. Vava, umeze neza umwaka mushya muhire. Meze neza ndashima Imana. Wa 2024. Yeah. Wa na gatatu wagenze neza. Wagenze neza cyane ariko ku mpera zawo unzigiye akajinya gake gake ku mpera z'umwaka hari akajinya gake gake kakugizeho akajinya ntabwo ka abantu barakaza abandi abantu batuma abandi bava mu buntu bw'Imana ugasanga bari mu mubiri kurusha cyane mu mwuka ariko reka nkubwire ngo komera kandi ushikame wihangane mwisi ibigusha ntibizabura bibiri bavuga ngo ibigusha ntibizabura rikaba bizana bazabona ishyano rero reka nkubwire ngo komera kandi ushikane hanyuma ukuri nyako warukuzi ukuri nyako warusanzwe ukuzi kuri nyako TV Pastor Justin usanzwe umuzi niwe nyiri ukuri nyako TV hanyuma Ikaza TV waruyizi Ibani Ikaza TV onzikwari yanyu Ikaza TV Rwanda hanyuma Madamu yambwiye ngo ngusuhuze umva ndamukunda cyane cyane ariko Imana imumugisha hari umukobwa tubana w'umuganga yego mu mafoto yo mu bukwe bwa Sarongo ngira ngo ari amafoto twagiye twifotozanya yiwe yego rero yari kumbwira ati rwose uno mubyeyi umugize Marene biramubereye ni umuganga nawe ntuzagenda umubwira be Marene wawe yego byiza cyane Vava none se uyu mwaka 2023 gusize gutyo 2024 ntacyo uzatubwira ntabwo tuzanywa fanta ngo twambara amakoti rero hari ikintu udapfa guhubukira ye kuko nimba ikintu kisaba ngo ubanze witonde yego nzi ngo umwaka n'igice ngira ngo maze ntago ari birebire ye ubwo rero bisaba ngo ubanze witonde hanyuma ubanze unashakishe uzagire nubwo ugera mu icyo gikorwa ufite ubushobozi uyu munsi wa none hari abantu babonye Vava dori mbogo dori impara dori mvubu bakwibazaho cyane hanyuma hari n'umuhanuzi witwa Nibishaka Toje niyeza kuvugaho wicanye yakubonye wicanye na Gerard aravuga ati kira kigabo kimeze nk'umukindo w'i Lebanoni cyicaranye ngo na ngo harya ngo ni dori mvubu ngo ni dori mbogo ngo dori ngo w'i Lebanoni ariko burya ntabo tudatuka ndushaka tujye ture ku burakari Nase ngo aramuhora iki uwo mwana w'Imana we yakoze iki shitani urumva nawe yarafashwe arafungwa urumva nyine yasingiriye amavuta ya nuvuga ngo yavuze kubasizwe iyo umuntu amavuta buri abashumba nabo kubaho buri umushumba niyo yagira ariko hari ikintu kimubwira ngo garukira hafi garuka mwebwe rero mufite n'ibibazo nibura natwe dushobora kwihagararaho tugahangana ariko mwebwe iyo mwanganye bitanga isura mbi bitanga isura mbi uyu munsi wa none Vava utangi uragira ati mu mpera z'umwaka nahuye n'ibibazo nagize akajinya umwaka usigiye akajinya ntangiranye akajinya ako kajinya muri uku kwezi kwa mbere ntabwo twagakemura oya abari biraho byo ku ma YouTube nta muntu uba wapfuye kuko ni babandi bashaka kukurwanya babandi bashaka kubona ko mbese icyiza kitakubereye rero natwe muri kamera muntu ukazamura iki ukazamura igitutsi indirimbo ya Theo bose babirebe urayizi uko ivuga ngo abantu babona yuko ibyiza atari wowe bibereye imana ya yakubona ikabona uruti bishongore ikabona uruti bikwerere uwo munsi ikakwemeza ikakwemeza
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Urakoze cyane. Ndagira ngo tubanze twisegure ku bantu bose batubonye muri 2023 aho tutagenze neza batubabarire abo twarakaje batubabarire ukuri rwose abo twabwiye nabi batubabarire Imana itubabarire bavaho naho batubwiye nabi bo abatubwiye nabi nabo umva nkubwire abatubwiye nabi nabo Imana ibababarire Imana ibababarire natwe turababarire sibyo bava nukuri kandi nabo bazagire niba kuri ibiganiro niba baba kuri YouTube nabo aba bakuri YouTube bazavuge ngo twarabababariye namwe mutubabarire twarabababaje hari akatabo bita ngo mpangara nguhangare ko mubadevura kazi mpangara nguhangare nabo akatabo kabaga mubadevura mpangara nguhangare nabo kazi urumva bava mpangara nguhangare nabo kazi hanyuma ku murongo wa telefone ndashaka guhamagara umuntu umwe ntakibazo numva ikintu numva ijambo rimuvamo ijambo rimuvamo nawe uhite urigenderaho sibyo ndashaka guhamagara umuntu umwe ibyo avuga umusubize ukurikije uko avuze sibyo muri uyu mwaka mushyashya kuko rwose dukora ibyaha Bibiliya iravuga ngo niba dukora ibyaha nkana haba hari ikiri cya igitambo cyo kubabarirwa ibyaha cyangwa dushihagurane ngo tumarane ni ukuri rwose ntidushihagurane ngo tumarane kuko nibwo buryo bwiza Uwiteka ni Imana ishoboye byose reka twumve uyu muntu kubona nifite gahunda twumve uyu muntu ariya jisite irakwega alo Jennifer salam uraho neza muraho mahoro y'Imana bane nawe yego mu mwaka mushya wa 2024 twese hamwe ndi mu kiganiro n'umukobwa witwa Valentina Dorimbogo yego Valentina agira ati nababajwe nuko mama Jennifer yavuze ko nange ibyiza bitambereye ntaberewe no kuba naririmba ngo ndirimbe mu bukwe bwa The Ben kandi nange ndi umuhanzi uzamutse Imana ikura ku cyavike kajya n'ibikoma ngoma ati iryo jambo ryarambabaje bituma nka Dorimbogo mvuga ibitavugika niko yavuze hanyuma akavuga ati mu by'ukuri nongera kubabazwa nyuma yati nubwo nari namusubije uriya ni umubyeyi yarabyaye ni mama ati ntabwo ari mama umbyaye ariko yaba mukuru wanjye atariko amagambo yavuze kuri mama ntabwo yamenejeje itoroshi ati toroshi rero yandiye ahantu irambabaza ati bituma avuga ibitavugika ati kubwira iyo mpamvu rero ati icyo kintu cyambabaje hanyuma we nk'umubyeyi nawe yarakubabaje Valentine yarakubabaje birumvikana ariko we nk'umubyeyi urasubiza iki n'abakunzi bawe bagukurikirana ndetse n'abakunzi ba Dorimbogo icyo nasubiza niba afite nyina nawe nanjye niyumve yuko nanjye afite umwana unyita mama yego kuba yaravuze imbwa akazi rero kuba nanjye nayita nyina ibyo si ibitangaza ayo magambo rero ubwo urumva ni ukuvuga ngo ni kimwe kuri kimwe mwaratukanye oya ntabwo njyewe navuze yuko nyina navuze ko agomba kurunguruka nyina kugira ngo amenye ko ababyeyi bose basa ni ukuvuga ngo wowe na mama we mwese muri bamwe twese turi bamwe twese turi ababyeyi kandi twese duteye kimwe nicyo nashatse gusobanura ikindi cya kabiri yumve ko niba njyewe naravuze nyina umubwire uti nawe afite abana bamwita mama ikindi wenda nakongeraho ntabwo burya wenda ubuyobozi cyangwa se inzego za RIB iyo zijya gufata umuntu wakoze icyaha ntabwo bareba icyaha yakorewe kuba njyewe naramuvuzeho nkavuga ngo ntiyaririmba mu bukwe bwa The Ben ntabwo ari igisobanuro gisobanura yuko ashobora gusohora ijambo imbwakazi kandi nawe wowe bivugira kuri telefone yanjye urimo urabivuga bikandika iryo jambo iyo rivuze ari igitsina gore ntabwo abavuze njye abavuze ikisi umugore wese kuko twese turasa ari njyewe ari we nawe aze kwireba araza gusanga dusa yego ubwo rero ikintu nabwira wenda abakunzi banjye njyewe abantu bangaye cyane kuba naramushubije pe bangaye ntabwo njyewe njya mbeshya yego
bampamagaye kuri telefone barangaye ariko biranashimisha kuba nafite abakunzi benshi bashobora kuvuga batireka gye nifata umufate y'igihe tumwigishe ntazongere kujya asubiza umuntu nk'uyu yego ni ibintu byanejeje byampaye kandi gaciro nahise mbona ko ndi umuntu ufite agaciro umwana murumuna wawe nabonye ko afite agaciro karenza ko natekerezaga ko mfite imbere y'abantu yego ubwo rero ari abampamagaye bampamagaye cyane ari abampamagaye cyane bampana ari n'abatampamagaye ariko bakaba barangaye kuba naramushubije bose ndabasaba imbabazi nanjye nuko kuko nanjye byari byambabaje niyo mpamvu nanaguhamagaye ndakubwira nti ngiye gukorana ikiganiro na Dori Mbogo uranambwira utuze kumpamagara abakunzi banjye babwire ko nakurikiranye ibyo bambwiye hanyuma Dori Mbogo akakanya nkavava uri mu kiganiro aragira ati hari ibiganiro bindi yakoze nibyo koko yarakubabaje dutagiranye n'ikiganiro tuvuga tuti mu mwaka mushya harabatubabaje harabutwababaje nikatangiye avuga hanyuma nk'umuntu urusha imyaka watanze kubona izuba uyu munsi wa none akaba ari muri social media uri muri social media muri YouTube mwese niki wamusaba niki wamubwira ni ihe nama wamugira njewe nta kintu namubwira hejuru y'ibitutsi yantutse oya nk'umutima mwiza kandi ugize umutima mwiza oya ntabwo namusaba imbabazi njewe mu bantu nsaba imbabazi vava ntabwo nazimusaba nawe ashaka abantu bamugira inama ntabwo ufashe ikintu ugakubita umuntu agapfa ntabwo wavuga ngo uyu muntu yarandi imideni yego ijambo navuze ngo ntabwo ubukwe bwa The Ben yagombaga kuburirimbamo nk'uko yumvaga ko Joyeuse ataririmbira Juno na rwo rwego nabishyizemo ntabwo njye nabushyizemo ni rwo rwego wabishyiragamo njyewe nashyize mu rwego rwo kuvuga ngo uko yumva Joyeuse ataririmbira aho kose ko agenda akavuga ngo ngiye ngo naravuze ngo Joyeuse nako yakibonye Mbarizano yakibonye. Joyeuse ngo na Juno ngo nti. Nabafana mwe rero uriya mugore sibyo no kubabazwa no kwavava yamututse. Ntabwo rero nge washaka kwavava namututse. Namututse kubera umujinya n'uyu munsi ndacyaho. Mani bumvishe kuri nde kandi gukomeza. Ariko icyo turi bwumvikanaho ni ukumbwira ngo ni njye kumurika hagati y'amaguru ya nyina. Nawe azagenda mu kintu. Ibyo ngibyo Dori Mbogo. Icyo urumva uko avuze avuze ko uyu mugore rero uvuka unateye ni wa muntu yego utwika inzu agahisha umwotsi ni wa muntu udama akigurutse yego nicyo cyo nize kuri we njyewe ibyo abafana be bamubwiye nibyo n'umubyeyi wanjye yavuze yavuze ati njyewe sinje muri shopisani gutongana namwe yego ariko kiriya gitutsi abandi babyeyi uhereye kuri first lady n'abandi bafite indangagaciro bazagire gute bazamugaye ariko ntibari babonye ibyo wamututse ibyo yavuze oya barabibonye baravuze bati yazaga kuza guhura nawe akavuga ngo warambwiye ngo uri imbwakazi nawe uri iyindi ariko ntazane muri amukecuru nta mukecuru avuze ngo abandi babyeyi bazakugaye ubwo rero nanjye nk'umuntu ufite ubwenge buzima icyo gitutsi nagikuye mu kanwa kubera kamera y'umujinya nongera mbisubiremo n'imbere ya Yesu kuko ndamukunda cyane kubera kamera y'umujinya biguteye wayifata akavuga ngo ngende aravuze ngo Joyeuse ngo afite ibizuru n'ibifene aka kanya mu bitangazamakuru byose nazengurutsemo hazagira umunyamakuru avuge ngo iri jambo yarivugiye iwanjye ntabyo wigeze ikindi ngo kimwe cya kabiri cy'indirimbo za The Ben nzita izanjye ikindi ngo Dori Mbogo ni komedi ngo nacyo imaze nanjye navuze ngo niba Dori Mbogo ari komedi nawe kuza kwigisha uko abagabo bararabonka abagore nta mumaro nk'abantu bagize gute bahanganye ariko nyuma y'ibyo byose nyuma ya show muzana mirimo nyuma y'ibyo byose uriya mugore simuzi yaradonze ndadonda kubwo umujinya noneho vava uyu munsi wa none uriya ni umumama urumva aravuze ati uko ubabazwa na mama wawe ni ko abana yabyaye nabo babaye kandi umugore ninde mudayimoni wamunteje ni shitani ko numva ntashaka no kujya mubona mu maso yanjye ko atari no mu nshuti zanjye dore ko bimeze shitani buriye umva shitani umva vava Valentina ni izina rya Gikristo ariko pase muzi ko umwuka wera baho cyane iyo abantu barambwiye ngo vanga umururatse kuri YouTube mwanya mara ngo umururatse se muri wa WhatsApp yego none ubwo wabona umuriro ko watse nukuri mwe bana reka mbabwire ahubwo nanjye nabaye ukongeza cyane nejwa kumenya ko watse nanjye mu wa mbere wo kugira gute aho kuzimya urawatse wenyegezamo amakara
hanyuma rero nyuma y'ibyo byose musabye imbabazi n'ukuri amen bafana banje vava mwabonye nateshutse niko bwo muje nyakaza samuri cyubahiro ariko iyi mugore mu biganiro byose n'abana ari nge nifasa by'imbabazi sabye imbabazi abafana banje yego kuko ra mukore ni nyirabayasaba uri kumva aha nta mutwakazo hari yego kurya ajya gukora ibintu ngo vava narimba kwa debe nazacuruza amadebe n'amakaba oya nibyo zinuvuze nta afite igishoro nagenda ajya kugicuruza atuvira mu rubuga rw'urubyiruko kuko ra no umukecuru ukwiye kumenya icyubahiro cye ari umukecuru ariko n'ukuri ni umukecuru umwe yabye karindwi abari umukecuru karindwi se wowe ntiwabyara karindwi kandi njyewe mufana wanjye wavuze ngo vava wakosheje wavuze kuri amugore ari umukecuru ari ushobora kubyara impanga abana batatu oya mbanze nibwira abantu wa mufana wavuze ngo vava wakosheje watutse uriya mubyeyi kubera umujinya ukoresha bibi ariko uriya mubyeyi nawe iyo agarutse ntabwo agaruka asonga ahuko agomba kugaruka yumvikanisha iki ikosa icyo namugayeho ni uko yatutse vava akanatuka mama umeze imisatsi biratamubona okay avuze ko afite abana bamwita mama yavuze ngo nkuko wubaha umubyeyi wawe ngo wumve ko abana yashatse ibindi bintu avuga akava ku bantu bundi yajya ashaka ibintu avuga muri showbiz akava wumve kwa abana urumva umva vava shitani buriya rero afata ururimi rw'umuntu atatekereje kandi aba ashaka gukora urumva shitani ni umukozi udakunda umukozi ukorera abantu bazajya mu muriro ariko Yesu yaje kugira ngo intama zibone ubugingo kandi zibone bwinshi uyu munsi wa none rero urabona uri umukobwa mwiza ushinguye Imani gufiteho umugambo ukomeye. Ahubwo ko ngo ari muremure kurusha abandi. Oya ntabwo. Uhasho hari umuntu ushobora hari umuntu ugukunda atagukundiye ko agukunda indeshyo yawe ukomeye. Uramugwa rero tumuveho ataza no kuntera umwako kuko nabonye ari mu bantu bazantera umwako kuko. Ari umutera mwako. Ura ni umutera mwako. Ahubwo uvuga ngo shitani igende. Dore umupasiteri nawe araje. Wahehe wa. Wa mupasiteri navuze ko ari mayibobo kuko niba uri pasiteri ukaba na office ufite. Ukaba nta dini uyoboye yitwa nde ukaba utarabatijwe ngo wimekwe uwo yitwa nde uri hose uri mayibo wa mupasitora yitwa nde songo kandi ntabwo nzi izina rye nta kamera ishizemo muri we araje arahanuye hambere hamerutse kumva ubuhanuzi ngo ibiti biraguye n'amashami yabyo ibyo biti biguye mu rutoki biguye mu gahinga biguyeho ibyo biti n'ibiti nyabaki uwo mupasitori yaravuze ngo amakamera ati rero vavajuru atufite umwuka wera wo kugira gute aho ndagukenye aho ndagushyigikiye uwo ni inde rero Ine kwa mu pasitoro we. Yego. Ubwiro ariko yego. Ya guhanura abantu ngo bagiye gukenyuka. Yego. Ko nagiye gusenga Imana ikambwira ngo ngutunguje inka. Mafaranga nakiriye mbere ko ari 170,000. Yego. Bugaki kandi ibindi 400 igutumye ko ngiye gukenyuka. Gute. Yego. Iyo mpamvu abafana banjye bavuga ngo urabe maso kuko hari abantu bari kukurwanya bashaka kugira gute bashaka kuguteza abafana bawe. Yego. Mu pasitoro yaragiye ntiyagarutse. Ejo muwe n'abanyamakuru abanyamakuru bati wa mupasiteri nyamara yaraguhanuwe ntari kuwe mu pasiteri ya Karindagire kubera iki kubera ubujiji uwo mupasiteri uzagaharura ngo abantu bagiye gupfa nafata umuntu ngo abimubwire ni wa ndi wabwiye ngo ngo agiye gupfa bati uwo mupasiteri yaje arahanura ati none umupasiteri ati yavuze yuko ngo ari umwuka mubi ngo yari yarose ngo yari mbese nyine ibintu bitumvikana uzi uko yitwa se umupasiteri ni ukuri sinzi izina rye n'umunyamakuru wamukoresheje yaravuze ngo ntago amuzi Mbabaza nese agira ko ufite ikinyamakuru kihe? Mugurande mbati uramuzi Fredawusi. Ikinyamakuru ki? Ndamuzi. Aha, undi mu mama no mu mama w'umusilamu bita Kamariza. Kamariza wikagugu. Je, w'inyamirambo ngirango. Aha. Ngabo rero. Ubu pasteli niho yavugiye. Ye, ngabo rero abantu nahanganye nabo uyu mwaka. Namaze umwaka ngirango maze umwaka. Yego. Na muntu wari wanyikoreza. Yego. Ariko abagore imbaga nyamwishi y'abagore sibye nuri yugaragaye ariko ikiganiro nakoranye na Bruce Melody cyarababaje humura murinda kubabara mwe bwe mwaza koze indirimbo ziwe mugahura nawe yari mufite yavavani yari nyabaki ko ntawe musangira umugabo ko nawe muhura ku isahane ko nawe ninjana nawe muri kuvurere imwe ngo tuyiyorosanye mufite irihe shyari ry'ikiko mwashatse izindi nkuru mukora mukamfasha hasi Vava hanyuma twibwirire abafana bawe ko ubasabye imbabazi abakunzi bawe bagukurikirana ko ubasabye imbabazi uko bakubonye uko bumvise uvuga uko utangiye uvuga muri uyu mwaka ibitarabanejeje bakubabarije n'ukuvuze Tega buri muntu wese agira umujinya kandi uhamagaye umuntu aritaba ngera ukuntu nte iyo ntutse igitutse kimwe mutuka bitanu kandi umujinya ubufite uwanjye ubukubye kabirwawe
ejo nahuye na Gerard Mbabazi arampamagara ati rero ati baba nabonye ikiganiro ati aha hanze hari abagore bigira inshyanutsi bagashaka gutukana ibitutsi ahari bifite amakare n'uburemeje yego ati wowe ntukaje basubiza usajye ubihorera yego eh ariko buryo witwa mama yaravuze ngo umuntu yihora akanwa karya yihora akanwa karya yihora akanwa kavuka umuntu yihora akanwa karya ntihora akanwa kavuga eh dire gani rero ari kongura ndenze eh mama ni mukuru arakuruda oya uhora rero umuntu yihora akanwa mama ni mukuru karya ye mama rero akimara kubona biro biganiro byose agira bari umuntu uko se babarimu baje bamuhamagara nyine babimubwira ati uri ya mugore yarengereye ariko wabonye we byo wari wavuze mama rero yavuze ati rero wowe ntura mugore mujye mugenda muhangane yego mu byanyu yeah. ababyeyi bavemo ati nta urambona nta urambona kuri show business zanjye yego ati nge wica mubwiye cyo uhereye kuri first lady kugera ku bandi babyeyi bose bamungayire ati sinkubwiye ngo ugende uhangane nawe simvuze sinzamuye igitutsi nange ndagifite nakamututse ariko amaze kumera imisatsi biruzamubwira ngo abandi babyeyi bazakugaye kurabona biriya bitutsi mutukana by'abamama by'ababyeyi kandi kindi ngaruka mbi ibyo mamututsa abadamu bayobozi aravuga ngo ntabwo rero dufite muri rusange rero kirazira gutukana kutsi nkabira ntabwo ari byiza arajya mbigana ati ntabwo rero dufite ibyo byabindi byanyu bakanyombya kandi niwe wakatwigishije uburere sorry ntabwo ndi bati bakanyombya ba metre nzofu na baya kamwana ibyo ni ibyanyu ariko abantu babageye ariko ari umugore ubundajema gutugira oya ariko nuriya mugore nawe ntabwenge afite oya kubera ko nge na Joyeuse ureba ari kujya kunteranya kuri Joyeuse ngo naravuze ngo afite ibizuru ntabwo ari byo muzakinisha yandi magambo amazi ayo ntimukakinisha ntabwo ari byo hari ibintu muzajya muvuga bigize ibyaha sanga barabafashe barabafunze twebwe turi abana we ni umuntu mukuru abyaye karindwi ubundi byace biza mata kwari cyo ndikwibaza nyine urumva ubutaha ntabwo bizongera nagiye ndacuruza amashashi n'amadebe ati mubwira ati varati nagiye guhura na debene ejo bundi witegure gucuruza amashashi n'amadebe n'akabari niko yavuze se niko yavuze yavuze ko azacuruza ati kandi ati sibye na debene atafite indirimbo ebyiri yitwa kabeho ngoma na karamentori izurusha intambwe ya nyakubahwa perezida wa repubulika haleluya kabeho ngoma umushaka ukuntu tubahonje kabeho ngoma ngoma y'abanyarwanda kabeho ngoma ngoma y'imihigo kabeho ngoma ngoma y'umurage urakabeho ngoma ngoma wampaye ijambo urakabeho ngoma ngoma wampaye ijambo urakabeho ngoma wampaye ijambo ry'ubuzima urakabeho ngoma ubunange mfite icyizere urakabeho ngoma ngoma y'imihigo urakabeho ngoma ngoma wampaye ijambo nzataramira muri ngoma nyine nibutse iri jambo nzataramira muri ngoma nsingize iri jambo nzataramira muri ngoma ndirimbire iri jambo nikabeho ngoma ngoma y'imihigo urakabeho ngoma ngoma wampaye ijambo urakoze cyane intore yo ni iyihe nayo nyine ni iraho ngaho reka tubanze kuri iyi ngiyo hanyuma urakabeho ngoma ngoma wampaye ijambo ngoma y'abanyarwanda urakabeho nzataramira muri ngoma ngoma washatse kuvuga ni iyihe ingoma y'abanyarwanda cyangwa se leta y'abanyarwanda ingoma nziza y'abanyarwanda ingoma nziza y'abanyarwanda leta y'abanyarwanda hanyuma uravuze ngo uzataramira muri ngoma ngoma harakarere ka ngoma mu burasirazuba bw'u Rwanda harakarere kitwa ngoma niho uzataramira yo nyine mbyine nibutse imihigo myiza mbyine nibutse ingoma nziza y'abanyarwanda wari bwagire mu karere ka ngoma nagiyeyo ahitwa ngo iki ku karere nyine nyirizina ku biro by'akarere ka ngoma njye no ku karere mu karere ka Gicumbi wari ugiye kureba nde ku biro by'akarere ngira abafana rega n'abanyamakuru wabantumiye mu biro by'akarere nyirizina ku karere nyirizina ka ngoma wagiyeyo ku karere ka ngoma umukobwa uri ko ntaburi
ko ntabure wakareka ngo mu kareka ngoma numufana wanje niwe wampamagaye ngo nze duhure hanyuma igicumbi naho nabanyamakuru bo kuri radio yaho meya wakareka ngoma no mudamu waba warigeze umubona nagezeyo bambwira yuko ngo adahari ngerageza kumurindira imvura iragwa ariko navuye yo ntamubonye ariko mfite ibyiringiro byuko tuzajya yo ha mu kare kacu kanyamasheke a mu kare ka ngoma tukaririmba natwe tukizihiriza amatora ya Perezida wa Repubulika hanyuma uririmbye ngo uzataramira muri ngoma wifuje gu wifuje kuba wahanga indirimbo ukayisohora mu kare ka ngoma tugiye kuyikora amashusho ntiyasigaye ahubwo ku kare ka ngoma niho wifuza ntago tuzabura karere dukoreraho ntitutajya no muri ngoma ariko nifuza ko twashyiramo akarere ka ngoma tugusabire Vice Mayor Economic wa kare ka ngoma ndamuzi n'inshuti yanjye yitwa Mapambano siri yakenyeri dandi nzamusabe nti dore imbogo warashaka gusohora indirimbo kubira bya kare ka ngoma nta kibazo muzaba mukoze ndagushaka ndamuhamagara rwose tukiva mu kiganiro ntabwo tumuhamagara mu kiganiro ndamuhamagara dusohotse mu kiganiro hanyuma yego bwana Vice Mayor wa kare ka ngoma mapambano siri yakenyeri dandi dore imbogo ngo arashaka arasabye nihagira umuntu ubona iki kiganiro mu kare ka ngoma acyoherereze meya wa kare ka ngoma n'umudame madame meya wa kare ka ngoma turagusuje tukwifuriza umwaka mushya muhire n'ubuyobozi n'abayobozi bose ba kare ka ngoma uhereye ku karere ukagera ku masibo agize imirenge ya karere ka ngoma dore imbogo uwitwa Valentine arifuza gusohora indirimbo ayisohoreye ku biro by'akarere ka ngoma kandi bazagufasha urumva kare indirimbo nziza urakabeho ngoma ngoma y'abanyarwanda nzataramira muri ngoma ngine nibutsira ijambo kandi bafite na hoteli kuri ngoma hari n'akarere ngizira ijambo ntikabeho ngoma y'abanyarwanda aha mu kare ka ngoma hari ikiyaga cyitwa Mugesera mu karere ka ngoma hari uruzi hari uruzi rw'Akagera mu karere ka ngoma hari ikiyaga hari ikiyaga cyitwa urwe rwa Nyabisiga kigabanya u Rwanda n'Uburundi kigabanya akarere ka ngoma n'akarere ka Bugesera n'Uburundi na komine Giteranyi yo muri Muyinga na komine Busoni yo muri Kirundo muri iyo mirenge hari n'umurenge wa Rukira hari umurenge wa Ngoma hari umurenge wa Kibungo hari umurenge hari Zaza hari Zaza hari yagahariri muri Ntuze hari Mutenderi hari Remera hari mirenge myinshi hari mirenge myinshi muri ngo murumva wakora muhe murenge umva nje ku karere nta murenge ni ku karere pe ku biro by'akarere ka ngoma mu murenge wa Kibungo nitumara kuyikora neza Imana izadufashe iduhe kuba twayiririmba yo nagiye igicumbi paratine yari yahateguye igitaramo igicumbi harya muraduhanura ati ntimukabivuga ibitutsi nukuri nibyo noneho twari duhura n'abapolisi se ngoma itwari dufashe natwe tuzahaseruke nk'abana b'abanyarwanda nubwo benshi batatwifuriza ibyiza oya humura ibyiza ibyiza birahari u Rwanda ni rwiza u Rwanda ruratengamaye u Rwanda ni umubeya ikigori cy'umubeya urakizi ndakizi kiraryoha cyangwa ntikiryoha kiba kiryoshye da kirimo n'utuntu tw'uduta tw'uduta ubwo rero n'u Rwanda ni umubeya u Rwanda ruraryoshye rumeze neza hanyuma Valentina waturindira ku ndirimbo ntore twumve nayo karame nori zirusha intambwe abana b'inyamasheke turagushima ntore wehe ntore wehe karame nori zirusha intambwe abana b'inyamasheke turagushima ngaho tuzu turi yo bweze nusarura nanjye nzabimenya urambe nori zirusha intambwe abanyarwanda twese turagushima ngaho tuzu turi yo bweze nusarura nanjye nzabimenya urambe nori zirusha intambwe abanyarwanda twese turagushima reka nsige ntasiruye nta munyarwanda n'umwe utazi neza iyo ntore zirusha intambwe urambe ntore zirusha intambwe abana b'inyamasheke turagushima reka nsige ntasiruye nta munyarwanda n'umwe utazi neza
rushinambwe urambe nari sirushinambwe abana binyamasheke turagushima karame ntore we karame nari sirushinambwe abana binyamasheke turagushima ntore we ntore we karame nari sirushinambwe abana binyamasheke turagushima ngaho tuzo turi yobweze nusarura nanjye nzabimenya urambe nari sirushinambwe abanyarwanda twese turagushima hanyuma vava karame intore zirushintambwe umuntu ashobora kumva ngo kabeho ntore izurushintambwe intore zirushintambwe warushatse kuvuga iki nyine intore zirushintambwe ni president wa republika ko nta mazina yabashyize mose iyo vuze ngo karame ntore zirushintambwe bose bumva uwari we nago ari ngombwa kwirwa turimba amazina yuramusaza mu bihangano byose ariko nizeye ko ari we ntore nkuru umuntore zose kandi ni we ntore yego ibyo ndabyumva none se iyo tuvuze ngo nyakwa perezida wa Repubulika w'u Rwanda Paul Kagame uziko habaho ba perezida hari perezida wa hari perezida wa Sena hari perezida w'Inteko Ishinga Amategeko hari hari perezida wa komise hari perezida wa njyanama mu karere hari perezida w'amakoperative hari ba perezida bine kuki utavuga ngo nyakubaha perezida wa Repubulika Paul Kagame hari n'izindi zirimo amazina ye ariko iyo ngiyo noneho ni intore zirushiki intambwe uvuga ngo ni intore zirushintambwe gicuramo n'izina rero kugira ngo bijyane hanyuma uririmba izindirimbo wabikuye kuki niki cyaguteye kuririmba intore zirushintambwe nuwuhe mutima watumye gukwega uravuga ati karame kabaho intore izirushintambwe iyi ndirimbo niwe wayihangiye ku giti cye cyangwa wayihangiye abanyarwanda bose muri rusange oya na natangiye mvuga ngo reka nsige ntasiruye sinzi icyo kinyarwanda nimba abantu bacyumva gusiga ntasiruye nukurekeraho njyewe Valentina nabyirutse numva iwacu bavuga ngo perezida ni umugabo nubu nakuze nzi ngo ni umugabo yego hanyuma ineza y'iyo ntore izirusha intambwe shatse kuvuga hari abantu benshi bashimira perezida wa Repubulika batagiraga ahantu ho kuba nanjye ubwanjye kuba tudahabwa imigirigiri y'imigenda kubera ineza y'iriya ntore izirusha intambwe yego kandi ikintu nongera gushimira ntore zirusha intambwe urukundo rwe mu banyarwanda iyo ndi kwambuka kaburimbo ndarubona imodoka zose z'abakire zirahagarara nkabanza nkagira gute ugatambuka ikindi kandi urashimira na polisi y'igihugu ikindi kandi nshimira uriya mubyeyi intore zirusha intambwe umuhanda wa Kibuye Cyangugu wavaga i Kigali mu gitondo ukahagera saa cyenda wananiwe kubera iki kubera amabuye yabagarimo none biriya byose iyo tubibonye ukibuka hahandi hahandi waruri ukibuka nibyagiye bibageraho itubona yuko ari intore izirusha iki intambwe aha waravuze ngo uzicara muri ngoma nzataramira muri ngoma uzataramira muri ngoma kuki utifuje gutaramira kuri Nyamasheke ku karere oya ni wacu Nyamasheke irahari nayo ivuga ko tuzataramira muri Nyamasheke eh ndirimbo irahari eh ni uzataramira muri ngoma tugize u Rwanda kandi nta nubwo waririmba karere kanyu gusa na kandi yego uyu munsi wa none wigeze uvuga ko Ange Kagame umwana wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Ange Kagame nawe ni nyakubahwa kuko ni umuyobozi muri presidansi numwe mu bayobozi muri presidansi ba Repubulika muri protocole za presidansi ba presidansi y'u Rwanda ninde wakubwiye ko Ange Kagame yagupostinze ndakeka umuntu wabimbwiye mbere ni manager wanjye wondirayira nagiye ngendana none mpura n'abandi bakobwa b'urubyiruko nyine babandi basobanutse babakora muri ministeri yego bakabimbwira ariko njyewe agira ni nayo ko umuntu abona posta abona posta y'intu abona akabi intuze y'umuntu afite nimero nimero arayigira se sha ntago mbese ukuntu yabibonye we ndanigeze nababimubwiye ariko nanjye ntago nigeze mbonaho
ya posti nse kuko n'abantu bagiye bagenda babimbwira benshi yego uyu munsi wa none ugize amahirwe ugahura na Ange Kagame umudamu mwiza w'icyitegererezo ufite izina muri iki gihugu ukunda igihugu wifuriza abadamu urubyiruko rwose muri rusange ari abakobwa ari n'abahungu ariko by'umwihariko nk'abakobwa abana b'abakobwa wamusaba iki ugize amahirwe yo guhura nawe wamusaba iki umva mana n'ukuri ntawe duhuye Ntago byabaho mana nuko urumva ibyo je nifaye vuze atari ukuri. Ubase ngo ngo koko izo utangiye kwiyambura icyizere je nifurumva vuze. Oya je twatsindwa n'ibyo nifaye vuze atari ukuri. Kuko ni mana yawe yemerera yumugisha ntago mwara umuntu yawe urwaye. Ariko ngiye Valentine kugira ngo mpite niro turuva ko nshobora guhora nawe ntago ngiro turu. Israel mbonyi ejo bundi twabonye ahura na nyakwa perezida wa Repubulika nyakwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame asuhuza Israel mbonyi Israel aramwenyura aranezerwa cyane nawe byakubaho nange byambaho nundi byamubaho wowe ugize amahirwe guhura na Ange Kagame wamubwira iki wamusaba iki umva njye nuko nagize amahirwe yo guhura nawe sinifuje pe kuko nizeye ko atari ubwa mbere mbivuze njye namusaba imodoka uzi ko anyenyura ku ivatiri nka kariya na kareba uzi ko intuka we wakura wa mujinga wowe aduba niba kwa ikiganiro ngo yagarire n'isafuriya nanjye nagarire n'ifati uranone ariko ku cyuna rakara ntukarakare rwose iyo unezerewe ibintu biba ari fresh nuko nagakora nari kwaka vatiri buri keza ngo wa mujinga wankura urabona wankura vatiri yakubwira ngo wamugiga wayikubamukura he yibaze no kuri kwe abo nabantu batoke patine na Yesu oya ntago arabazimuye Edward yavuze ati rwose najya kamfundura isafuri ya mabuja kaza yiruka tumenye ko iyo safuri kuruta Edward bamuriki ati nanjye mabuja yamara kugenda nkicara nkabazi isafuri ati wa safuri yawe uburando ariko nyine vava uravuze ngo Edward nibuka ko hari isano mufitanye kuva yafungwa wigeze ujya kumusura imagerageje umva ntago nari najyo narimwe nzakujyana n'umusoro turatubipanga hari mushiki we uba ku kagugu wo kwa se wabo yego ye twabipanze ngo tuzajyayo ubwo rero aza guhura n'ibibazo mbese umugambi twahuje ntiwahura neza ariko niba mujya mujyeho mukabona nanjye munjyanye ni byiza yego uyu munsi wa none turanezerewe kuko turi kumwe nawe muri iki kiganiro Valentina abantu benshi barakubona bakaba wabaye umustare ku bw'indirimbo zawe dore imbogo dore impara dore imvubu Bruce Melody uzaza ureba abana abana b'abafana bawe bo mu cyaro b'inyamasheke abana bo mu cyaro uyu munsi wa none ni iki nanone urumva waba wifuza guhura na Bruce Melody bwa kabiri kuko duhura yigeze kuvuga ko ahari indirimbo azamfasha twongera tugahura urumva namwibutsa wamwibutsa Bishop Brigitte mwigeze muhura akugurira aguha ihene kuri Karaski Hotel Karaski Hotel uyu munsi wa none Bishop ajya guhamagara kuko tutarakubona uri kuri cano yiwe ajya amamagara tugapanga ntibikunda imfura ikagwa akamamagara tugapanga bukira ubwo rero ntituhuze neza ntimuhuze neza Imana izamuha umugisha mwinshi abantu bose twabanye muri uriya mwaka twakoranye ari ibitangazamakuru ari abaterankunga bose Imana izabaha umugisha nigeze mvuga mubona avuga ko mwagize gahunda nyuma nti agira gahunda imutunguye ntimwahura uyu munsi wa none wicaranye na Bishop Brigitte mu kiganiro wamusaba iki ha Bishop urase urano umubyeyi wanjye nubwo twari twapanze ati nzaga umunsi mukuru ubwo urumva ntitwabonanye ubwo nyine ibyo dene ry'umunsi mukuru rirahari ariko ndamushimira cyane uhereye kuri Pastor Brigitte kugeza kuri ba Minyoni Apotre Mignone. Mana Mignone ni umwana mwiza. Apotre Mignone mwana bonanye. Shanja muri ba nkabona afita maboko nka ya Fasta Lady. Ntabwo turabonana na rimwe ariko ndabakunda na Mama Lionel. Ni ba bantu nkurikirana mbese ikibwiriza cyabo kuri YouTube kikarinda kirangira. Dukaro nkibira kabanga. Kwa gatanu. Kwa gatanu. Ejo si kwa gatanu. Ni mugoroba. Uzifate. Ujye gusenyera Kimihurura kwa Mignone muri Women Foundation uzanamubwira uti Pastor Claude Niyonzima niwe wambwiye ngo nze gusengera hano
urabyumva sinapfa kuhamenya ubanza wumve wowe uzabwira umotari ejo ni mugoroba mubwire ngo njyana ku rusengero kwa Potre Mignone kimihura kuri Women Foundation n'ubwo ndora sana amateko tumaze mese oya nta kibazo uzabwira aposo ni wowe wenyine mubyeyi nemera uzabwira ati aposo Mignone ni wowe wenyine nemera atumunje imbere yawe kandi azakubona n'umwana mwiza banza wumva azakubona uzatuhagara ku ruhimbi ibinyamakuru bihari hari bitangazamakuru wagira ngo rwose byi zahimbaza Bohoka TV Agape TV ibitangazamakuru bizaba bihari hanyuma ejo kwa kangahe kwa gatano uzageyo kandi nkubwira ijambo rimwe kubona mukapasika n'umugabo we bahaje bahaje wabyumvise kandi nkubwiza ukuri ntabwo uzahava amara masa njewe rero uriya ari pasta uwo Mignone ari mama Lionelle ari mu kapasika n'abantu mpanga amaso mu magambo bavuga nkagenda numvamo ubuhanuzi bwanjye yavuga ijambo nkaryumva handi yavuga ijambo nkaryumva handi kandi nkumva harimo uherekera kose mva mu rugo n'abantu ndeba bakampanurira ntigeze mbabona uzavuga uti turi kuri hoteli itwa Quality Hotel Kicukiro Quality Hotel subemo twumve Quality Hotel. Quality Hotel. Uti turi kuri Quality Hotel. Pastor Claude yaramwe ngo nze gusengera hano kwa Apotre Mignone. Nzi neza yuko Apotre Mignone nakubwira ati wowe na Jennifer. Muri abakirisitu, muri abana b'Imana. Oya kandi ninjyana nawe sinzajya. Muri abo uzijyana. Uzijyana. Oya n'ukuri bari ababyeyi bafite imbaraga z'Imana n'ukuri. Apostle Mignone yakubwira ati uzavuga uti Apostle sengera ni wowe wenyine nahisemo. Sibyo? Amen, amen. Imana izabikora. Hanyuma muri aka kanya ni iki wabwira abakunzi bawe inshuti zawe zikubona umunsi ku wundi mu binyamakuru mu bigano bitandukanye hirya no hino ku isi bari ku isi yose muri rusange ni iki wababwira muri uyu mwaka mushya muhire urabasaba iki urabifuriza iki abantu bo mu Bufaransa ahanini ndetse na n'Abarundi ye nibo bafana banjye nka kuri aba babonye twagize ibiganiro by'amatiku kuriya ntago babikunda yego bakambwira bati abo bantu bagukoraho inkuru barakuzamukiraho barashaka akakuvamo bihoreje bihorera ye bati rero uriya mugore nawe nubwo amututse ariko nawe yarengereye umwihorere nibyo nyine bambwira bati tukwifurije umwaka mushya muhire arabazi ndusanyoreza amafaranga kuri bonana tigenda ujye kurya ifi nawe neza neza wahiriye wenyine ntiwahambagara umusaza kandi unyitumubyeyi nari nzi ko namwe mutayiburiye ubwo rero abo bantu bose wenda nubwo akashinya kaba katabuze ukagira n'uburenganzira bwawe ariko baba baza bavuga ati turi abajyanama bawe ntabwo bitubikunda ye ati ntago bitubikunda abo bakurwanya ujye ubihorera ati nimba Imana araguhaye umugisha ntago uzabura kubona ngo nuko yego bakurwanyije bakurwanyije hanyuma uyu munsi wa none vava waba witeguye guhimba indirimbo yamamaza Perezida Paul Kagame umva zirahari nyinshi n'abariya rero bagenda badusuzugura ntabwo bakadukandagiye ahubwo tuzira support tukazira kudakora indirimbo mu mastudio akomeye mbese tuzira support cyangwa muzira kubura support ye tuzira kubura support inkunga ye tukazira kutabona inkunga yego ye ntabwo bagafasha ibyacu ngo babyite comedy kuko twajya dukora byinshi kandi bigize gute birenze ariko njyewe n'urugero rwanjye shimira Imana uko ndi ye kuko ndavuga ngo buriya nkunda perezida cyane aravuga ngo buri muntu wese abe ku rugero rwe yego nihagira uwifuza ubuzima bwa mugenzi we kandi mu ijambo yavuze ejo bundi yaravuze ngo muraza kumva amajwi menshi y'urubyiruko agenekerereza uko u Rwanda ruzaba rumeze mu bihe bizaza yego ntabwo ari ukugenekereza ahubwo ibyo tuvuga ibyo tumushimira sibyo ko twe tuba turi rubanda rugufiya u Rwanda rugira serivisi nziza yego abe ku kibuga cy'indege abe mu bayobozi bose u Rwanda ni u Rwanda kuko rugira serivisi nziza ye ubwo rero njyewe se n'inshuti zanjye cyangwa njyewe n'abandi bana bari hasi turi kumwe haba hari indirimbo nyinshi nziza z'amatora ariko kubera kubura amafaranga yo gukora indirimbo amafaranga make bihagaze hafi 300,000
yewe urumva rero yuko zimwe umara igihe nta yindi ukoze wakora ebyiri ukamara igihe nta yindi ukoze kubera iki kubera ko ntambara gufite yago niyo bajya babaza ati iyo baguciye intege mbese ubyitwaramo gute ati nsanzwe ntazo mfite ubwo rero mbese iyo baguciye intege kuko n'ubundi bari ntazo ufite ari ntambara gufite nta murindi uhari ugutiza gukomera n'ubundi yego Natasha bizakunda bizemera icyo zicyo imana ifite PS uyu munsi wa none ari jambo nabonye wavuze ku rugendo ejo bundi iravuga ngo iki hagire waravuze ngo hagire imbwa imwe ibwejura dore imbogo yarakaye nakantu karayira twavugaga nakantu karayira twavugaga mu kiganiro yakoze yaravuze ati agira imbwa ibwejura gato ataka kanyamera umuceri nakantu twabonye kwarayira twasubiragamo ntawe nitaga imbwa nako kantu twabonye mu kiganiro rayira yakoze na Sandrine Nuvuga ngo rayira na Sandrine nuvuga ngo ni ikiganiro rayira yakoreye kwa Sandrine. Waravuze ati hagira muri uyu mwaka hagira nimbwa ibwejura gato ngo bwe. Ye nize kwara. Uko ndabona ifoto yawe ku rugendo warakaye ndabona Joyeuse ndabona Jennifer niho banditse ngo hagire imbwa ibwejura gato ngo so urumva ako kantu bo bakanditse mu gihe cy'amagambo ubwo asando. Rero izi mbuga nkoranyambaga. Umwana witwa Fabrice yavuze ngo usibye ko umuntu afite umutima ukomeye. Ubu njyewe sinjya soma amakomenti. Yego. Kubera ko usoma amakomenti kandi ugira umujinya wo hafi nkarakara. Nkandi ugira uburakari cyane nkarakara ku buryo nahura nawe wagize wavuze mu magambo yose wanditse nawe message tugatongana. Ye ubwo rero njyewe ikintu kitwa komenti nawe uyandika utukava uvuge umenya ko ntajya nzisoma. Ye nagiye kure yazo bitewe n'amahoro y'umutima wanjye. Noneho nkagira umwana w'umuganga w'umukobwa tubana we mu bantu bose bakoze ibiganiro bose agenda abandika amakomenti. Yego. Ubwo na message zose uriya mugore ari kubona ntabwo niza abajyanama ahubwo niza bari kumutuka kuko nize ko zira message zose 80% niza abafana banjye n'umuryango wanjye niza abafana wawe n'umuryango wawe dusoza ikiganiro uyu munsi wa none hari ku Rugendo TV hari ikiganiro basohoye watutsemo Jennifer sagisohoye umujinya wari ufite waba wagabanutse byibuze ukavuga uti aho yumvise nakosheje ambabarire ubu mujinya wagabanutse yego ubeje nawe azagaruka ariko nagaruka ntazavuga nkuko wavuze urija kandi yabivuze ahuko azavuga ibirenze wabonye ko yaje akavuga ibirenze ibyo navuze nubundi azagaruka avuga ibirenze ibyo navuze tugiye gutaruka ngiye kumushaka nawe mama wanjye yambwiye ati ngiye kumushaka nawe ati muzi kugira amahane eh ngiye kumushaka nawe mubwire ko mama wawe wowe na wowe na Jennifer mama YouTube muzi kugira amahane murete 33 ariko wowe ariko abana ba Jennifer ntibaba muri YouTube na nabonse urumva ntabuzi urumva rero ariko rero njyewe se ya jambo wavuze abana be barababara nawe kumvikana njyewe uriya mugore ntago muzi kuriya mugore sinza wataha uriya mugore ntazaho ntaha ariko mubirangize ubundi mudayimoni wa muntu nye yamubwiye ko atambonye ku cyo gihagije oya urumva shitani ituma ibi byose biba ni shitani bwa shitani ituma gute ni ituma urakara muri akora mugore anyikoze yanyikoreye bora hari umugisha ngiye kubona yabanze ba umugisha umuzeho kuzo mwese muri abahanzi mwese muri abahanzi urumva arazifite buri arimo arazikora arimo arazikora hanyuma vava vava reka tugushimire rero kuri uyu munsi wa none imana iguhe umugisha kandi inshuti n'abavandimwe abakunzi bawe bose ariko ngende ubwira Marene ntazagire ngo vava niko ateye atazaga uku ndamu wanjye niwe Marene wawe wabyumva vava yarakaye ati naho ubundi vava n'umunyamahoro umudamu wa jisitere arakenyera nawe azi kubera arakenyera akaberwa nyine umudamu munini ukenyera akaberwa hari igihe njya mpfukama ku mukeka mu nzu nkabwira yesu ntari kubundi wowe waza nkore ubukwe guhamagara bari ababyeyi bakaza bakanyenyerera bazaza baba mariyoneri bose na pot na mishyuza ubukwe na mishyuza ubukwe kagira ngo
Nu am gomba damu anje, ni madamu wa jiste wa ratumi wa mubu kwe bgafa. Nago, brava, ni wabu zaba. Nago, bizi, ni wabu zaba, ni wabu tazaba, ni wanzari. Ndanga, hana rajira, huwabu basi mbizi kuko. Umuna menyimnyaka mazi, na menyimnyaka shigaji. None se, nanu kugira ti. Ariko niyo na akijente. Nanda mbasore bakugira ati, turagukunda. Mara, mkwa mbasore bakugira wanda wabu na huku mfanje ukunu ne. Nago, njangu ndawari mafite dredi. Musoro fite derede musoro washimisatsi musoro kumubuga mana bamwe yo Japan ngo arikora kumutwe ntabwo uzi ni ufite derede ndiyo razu ufite Japan o musoro fite imisatsi musoro fumu ugutwe yaso we ni bibaso yego none se nta bantu babakirisitu babadive kandi uri umudive arega babadive hari ukuntu ugira amahirwe ukamenya na wenda nabantu ba produce ukavuga ati ni mushakaho kuva akora izi ndirimbo wenda nange ejo azajya azinkorera rero kuba ugeze muri uru rwego none ugasubira gushaka mu cyaro abari ibibazo kakaririmbo kavuga ngo nabonye inshuti yebuje yankunze ntarabaho yanyiyegeresheje neza n'urukundo rw'iteka bituma dushyikirana ubu datandukana reuko nduwe na waru wanjye ibihe bidashira nacyo mfite niti cyanjye kuko tubisangiye reka nkore noye kwiganda Yesu bwiza nduhura ibyiza byashyizwe imbere bisubiza minege wahibagiwaho bisu bizaminege ndamiye guriye burundu ibi ebidashira amena baba rero nkunda iriya asavuga mu cyarya kuva turirimbye indirimbo wowe na Jennifer amahoro y'Imana abari namwe mwese yego abari nabo bose kandi ngiye Valentine yego njya nkunda kubwira Yesu ntuzambabarire nzambabarire ntahe nta muntu ufite ikibazo nukuri nkamubwira njya mbona abana b'ishuti zanjye ba ejo bundi twapfushije umwana w'umusore mu baturanyi w'umwa injeniyeri uwo mwana yarambabaje cyane ubwo rero njya mubwira ngo dukwiye guhora twiteguye tukwiye guhora turi abakristo rero iyo nk'umuntu yahagurutse kuriya arabanza akamfata akambwira ngo icara hasi abanyakamere nkamubwira numva urungana w'umwana ariko nta burenganzira undusha bwo gusubiza uwambwiye ariko vuba niba atari ibanga dusoza groupe sange y'amaraso yawe niyihe urayizi cyangwa ntayo se groupe sange ibavuga ngo A positif O positif B positif ibintu nk'ibyo umva ntayo nzi ntayo se yewe rero iyo nkurebye mbona ufite O positif nujya kwa muganga uzagende muri Croix Rouge hariya mu mujyi babwiye ati yewe nje gutanga amaraso urumva na groupe bazahita bayiguha ntarebye yes reka tubashimire mwebwe mwese rero mwari mukurikiranye Ikaze TV Rwanda mukore subscribe mukanda ho umukara hahinduka akazogera kugira ngo muzajye mubona notification z'ibiganiro byacu dukora buri munsi umunsi ku wundi hanyuma nimusoza mukore like mukore comment hanyuma mujye musharingira inshuti n'abavandimwe banyu kugira ngo babone ibiganiro byacu byiza dukora buri munsi ibitabanezeza nabyo mujye mutwandikira mutubwiye muti nimuhindura ingendo mwakora ibiganiro bisa gutya ibi ntabwo ari byiza ibi ni byiza ariko namwe mukabyitabira kugira ngo tumenye ibyo mukunda n'ibyo mwanga hanyuma tubasabe nanone nimusimbuke mujye kuri nyako urandika ijambo ukuri nyako hanyuma urabona iyo channel yitwa Ukuri Nyako TV hanyuma ukore subscribe ukande aho umukara hahinduka akazogera hanyuma ukore like na comment usharingire inshuti n'abavandimwe bawe muri ya magroupe mubamo hanyuma dufatanye uru rugendo
twese hanyuma nongera mbabwire ngo rero twicaye kuri Quality Hotel twongera tubigarukeho uko turi kuri Quality Hotel iri mu kare ka Kicukiro uturutse ku muhanda Sonatibe Remera Sonatibe ufata ubuhanda werekeza mu Bugesera hanyuma ukanyura ku biro bya kare ka Kicukiro ukazamuka ukanyura kuri Nyurayifu Nyurayifu n'urusengero rwitwa Nyurayifu hanyuma Mount Kenya University itwa Mount Kenya ukazamuka ruguru gato ya Mount Kenya hari icyapa cyanditseho ngo Quality Hotel mu kaboko k'iburyo iburyo bwawe ari agahandu akabona ka kaburimbo kamanuka kinjiramo ayo mazi yose ubonera aho ngaho iburyo kuri Quality Hotel injiramo ni kuri Quality Hotel umanuke gato hotel nziza cyane ifite amacumbi meza ifite parking nini cyane nziza cyane ifite ibyumba byiza ifite internete wifi coffee abantu mukeneye coffee mukeneye ikawa y'u Rwanda abantu mukeneye kwitegereza rebero mukeneye kureba Nyamirambo Nyarugenge Kicukiro yose umujyi wa Kigali wose ubu witegereje ubu witegeye hanyuma ukagira amahumbezi hanyuma vava Karame. Nta musore urakubwira ngo ndagukunda ukamubwira ati uzasohokane kuri Quality Hotel. Uzambwira uti njyana kuri Quality Hotel niho hari kawa nziza, niho dushobora wabonye hariya hejuru abantu bashobora kwicara. Eh oya kuri Gritty ntabwo mpazi. Sinzi kuri Gritty ntabwo mpazi. Yewe nzi kuri Quality Hotel. Reba hariya hejuru musore ashobora kuhakwicaza mukaganira ukamwereka Nyarugenge. Akavuga ati iyo nicaye hano kuri Quality Hotel ndabona hari amahumbezi meza. Subiramo Quality Hotel n'uvuga ubivuga. Mhm, genda abanya tariheza ariko. Oya ni heza. Quality Hotel ni heza. Nakazi kaho ta. Impamvu. Impamvu nuko nta. Cyane ko ari ubwa mbere ari maze. Ni ubwa mbere nta nakaburusheti wahaririye. Hanyuma ntabwo wageze none se gutagiye mu byumba byo mu macumbi yaho hariya urabona ni etage ntiwagiye mu macumbi ntiwagiye mu ntuze hariya ngo benye uko bimeze hariya ni heza. Wariye burusheti ya hano ukarya uzikirayi cya hano. Mbabwire bagushyira ikirayi. Byatinda. Ndabantu bitahiye. So Quality Hotel rero ni hotel nziza cyane zamuka uturutse Sonatibe urenga kare ka Kicukiro Centre uzamuke urenga Mount Kenya haruguru ya Mount Kenya aho ngaho niho Quality Hotel ikorera ni hotel nziza cyane tubabwire ngo nakagaruka uri diaspora kuba diaspora mugeze ku kibuga kine gikanombe ushobora kureba kuri Google ukaguguringa Quality Hotel ukandika izina Quality Hotel Kicukiro uhita uyibona nimero za telefone uzisangaho ugahamagara ukabookinga hanyuma bagira ni imodoka zishobora kuza gufata abakiriya ku kibuga kino gikanombe hanyuma ukaza ukagera kuri Quality Hotel Imana ibahe umugisha rero turabakunda mwese muri ku Ikaze TV Rwanda ku kuri Nyako TV mwese tubabwire ngo kuba na namwe muri nyabibwa mu bagabo mu bagore mu bakobwa mu basore mu basaza mu bakecuru ntabwo turabana bingayi turabashije ahubwo turabana bingayira turabashimira aho tugejeje bakora turabashimira kandi uyu munsi wa none saa sita z'ijoro turatumaze kwinjira mu gihumbi cyuzuye cy'abasabi igihumbi ku buryo ukuri Nyako TV baraba bageze ku gihumbi twicaranye na Dorimbogo dore imvubu dore ha no muri ngoma hanyuma rero sasa Dorimbogo ukuri Nyako urakuzi nabwiye abantu ko ninjira mu gihumbi mbogo jya kukuri Nyako ushyireho ukuri Nyako uze kureba ikiganiro cya kukuri Nyako Imana ibahe umugisha rero mwese turabakunda turabasengera hanyuma saga za Dorimbogo na Jennifer ariko njye abantu munyita Dorimbogo mbahaye gasopo nanjye ndabivuze Valentine nanjye ndabivuze Imana musubiremo njye tutazafatana Imana itweze kandi tubabarire ni Valentina kuri Quality Hotel rero tubabwire ngo ni nakagaruka abantu bose bazajye baza barebe Quality Hotel banezerwe umugisha w'Imana ujye ubana nabo n'umumama mwiza turamusuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti bazajye bakwita vava mu mpina i Kigali ni vava inyamasheke ni Valentine ni vava hanyuma atanga nimero yawe ya telefone 0788 16 15 19 hanyuma uyu munsi wa none tubabwire ngo rero turabashimiye mwese Valentine ariwe vava Jennifer nawe turagushimiye kuba wavuganye natwe kuri telefone uranyemera ndemewe sinemewe oya ndemewe sinemewe yeah okay bas hanyuma rero uhita wegera uwo muhungu dukurikirana ibindi bisigaye dukurikirana ibindi bisigaye
Mana turagushimye mu izina rya Yesu ku igihumbi cyuzuye ku kuri Nyako TV uri Imana ishoboye byose uri Imana ivuga bikabategeka bigakomera turi muri iki kiganiro na Valentina mwami Imana wamuhaye iyerekwa ry'indirimbo dore imbogo dore imvubu hanyuma ubana nawe uramushyigikira inshuti n'abavandimwe ababanye nawe bose turabasengeye abamushyigikiye abamubwiye ngo komera abamubwiye ngo tera imbere uzagera kure uzagera kuri byinshi komera ushikame utera imbere dushimiye Valentine kuba avuze ngo Imana imubabarire kuba mubonye uko bamubonye bose abamwitegereje abumvise imvugo itari nziza niba mubabarire uko niko yavuze nanjye ndabivuze kandi kubagize igitekerezo cyo kujya gusengera kwa Potre Mignone akaba akunda Potre Mignone mana ndagusaba ngo uhuza Potre Mignone na Vava Valentine ubwo azahagera azahimba indirimbo ari ku ruhimbi rw'urusengero rwo kwa Potre Mignone muri Women Foundation no kuri Noble Family Imana ibahe umugisha turagushimye rero Kristo tugushimye ibyo uvuga kandi ugakora byose ubikora nk'Imana ukabisoza nk'Imana ibyo ukunda n'ibyo ushima ukuri Nyako TV kujuje igihumbi turabigushimye dushimye n'abantu babanye na Justin bakabana nawe bakareba ibiganiro bye abakoze subscribe abakoze commentary abakoze like bagasharinga inshuti n'abavandimwe nabo turabashimiye kuri Nyako ababaye natwe ku Ikaze TV Rwanda bagakora subscribe bagakora like bagakora share bagasharinga bagenzi babo mu maguru atandukanye aba turabashimiye mwami ndagushimiye kwa kwejiste mu kibazo umwaka ugatangira nta dena fite ukaba waramukuye mu kibazo shimiye umudamu uri muri Amerika wahagaranye na Justin anyuze kuri jyewe nawe ndamushimiye Chantal Imana iguhe umugisha uri mwiza urakiranuka rero abantu dukeneye abantu muri umwaka dukeneye abantu dukeneye umuntu ntabwo dukeneye abantu twabonye abantu twabonye abadutuka twabonye abadusebya twabonye abatuvuga nabi abatwifuriza inabi aba bose twarababonye ariko umuntu umwe gusa hari umuntu umwe uza mu buzima bw'umuntu akabuhindura hanyuma umuntu agasigara yibuka amateka ya kera yanyuzemo mana dusabye amateka mashyashya dusabye icyizere kidasanzwe uyu mwaka n'umwaka wo kwizera n'umwaka wo kwemererwamo n'umwaka wo kwemerwa mwami turagushimye ibyo wavuze n'ibyo wakoze n'ibyo uzakora byose ni amashimwe urakoze kubyumva no kubikora ni mu izina rya Yesu Kristo duse twizeye amena bavavuga ngamena amena amena kuri kamera ya Japan na Justin mwese tubabwire ngo ciao ciao.